ariko sha warasaze mba nkubwira umubyeyi abasazi babindera nanjye yo ngushyira indera bakanderera ushatse kuvuga ko ndi umusazi oya ntabwo uri umusazi ahubwo uri umutoza w'abasazi ugize papa muri make umwana wanjye wabucura ubu tubwana agiye kuhagera aragacura mu musazi papa utunganye n'amatungo magufi nk'imbeba ziri hano mu nzu Halo papa. Utuvane kwa matangiye kigeza muri quartier. Okay nimba wageze witunguye tujya vuba vuba ariko hansana. Ndi mu rugo ndi kumwe na MK. Kanze magene ndakuhagera. Ntacyo ugira vuba vuba. MK. Ngwino hano. Kwa bigiye kuteja kuram. Akubundi uruzuye namenye Yesu uze namenyeka niko umuhungu wanjye agiye kuva muri boarding uraho nta nukura amasuku wowe wakoze amasuku nayo nakoze oye ngiye bijye binamba baza pe nk'umuhungu niki nakoze MK ahubwo se niki wakoze ariko sha warasaze mba nkubwira umubyeyi abasazi babindera nanjye yo ngushyira indera bakanderera ushatse kuvuga ko ndi umusazi oya ntabwo uri umusazi ahubwo uri umutoza w'abasazi ugize papa muri make uhamagariye iki ubundi ngiye muri make ikintu ntahamagariye urabizi ko serge agiye kuva ku ishuri urumva ubu tugomba kumwitegura akahagira ibintu byose biri ku murongo urumva umwana wanjye wabucura ubu tubwana agiye kuhagera aragacura mu musazi urumva ko twamwitegura nk'umwami rero nawe kavuka ucura nifasha siko ari gucura bwanjye uri gutuka gutyo none njye sindi uwawe yego nyine uri umuzigo wanjye kandi ndagutunze none vie ununganye nandi utunganye n'amatungo magufi nk'imbeba ziri hano mu nzu ngo ndi mu kimbo cy'imbeba nanjye ndi animal cyane rwose ubwo harabura kugira umwigira ese niba ndi imbeba papa mbyaye ubwo nikira ni urufuku runini ariko sha Karsha zakwicira nakubwe ngo zakwicira ikintu cyakubwira nuko umwana wanjye wabucura nkunda avuye muri boarding agiye kuza icyo usabwe no gukora amasuka aha hose ukamwitegura neza akagenda wakiviyo akusha usigara nani niko sha ikintu cyakubwira urakora amasuka hanga cyane ntabwo urayakora nayo nkora nusha kubyihorera buretse reka umwana wanjye hagire mbaze mwakire neza nimufatisha reka gukuramo umwuka mfite God have mercy upon us. Yes. Ngeze sha muhungu wanjye. Nimugeze ku gipangu so wakinjiye. Injira. Oh my God! Niko mwana wanjye
kuwakuze cyane amakuru y'iminsi amakuru yagiye biragenda umutwe twanze kugabanyuka mwana wanjye nayo ukumbesha papa nanjye imyaka myinshi mwana wanjye bize bitese narabyibushye nabaye munini yesu we nini ukumbuye mana yanjye niba zakunda nzongera kukubona namukameze gute se muke urarwana naniye sizi n'impamvu uri kurumbaza urarwana naniye kuri rwa rwego nanjye nsigaye mubona nkageze se mukuru wawe yarahindutse byatowe n'ikize papa asigaye amubitaka nankugurisha mafi nko kugura tuzi gira nkubise nkubise mu icyuma muke ngwino hano ujya papa dore mukuru wawe ibintu asigaye ankorera sigasigaye nkuburisha akankubita ku buryo kuri rwa rwego ngira ngo ntabwo namubyaye byanya byose none se ndakubeshya turangana sha uyu nguyu mukuru wawe irahindutse uyu nguyu kudasuzuma umwana jya vava Meze bite se wa mwonjo we? ariko sha uri gutuka umwana wanjye ngo ni umwonjo Nese uri kubona uwari umwana cyangwa umwonjo? ariko sha usigaye umenyera Ako se ko ndi kubona yavuye boarding mu bihe byo kwiga yaje gukora iki? ubwo sibyo birakureba waje gukora iki ariko rata papa ubwo wambeshye ngo nanywera umugida oya genda bize umwana wanjye ntabwo yamwitaye wankura umugira reka wankura umugi wapi wankura itabi karesha ngashe mu mutwe hano Yourself the season.